Uwo musatsi nabonye ushirwa hafi y'amazi yo ku rusumo. Imana irambwira ngo nitegereze, mbona uhambiriyemo amapfundo abiri. Imana irambwira ngo wari ugiye gusara ukirukanka ku musozi. Nagiye kubona mu gihe nasengaga, mbona marayika w'Uwiteka Imana arambwiye ngo ibyo bintu byose bimaze iminsi bishaka kugusarisha no kukwica bigiye kukurekura aka kanya, bigiye kukurekura aka kanya, aka kanya bigiye kukurekura mu izina rya Yesu. Tera intambwe eshatu aho zirangira, uhita uhagararaho, uhindukira urebe. See the bind force ready my fall. Wa murozi we, uyu musatsi watwaye, see the by rimwe, kabiri, gatatu, by force, by force, by force, by fire, rebosiko tole my fire, remosik ribotifo remonefa talawima rimakitaif. Nababwiye ngo ndababakuzamo live to live. Amen. Tile waminda zolewa. Amen. Mumurekure, murebe ukuntu yaragiye kuzirukanka gato ku musozi. Murekure gato. Ese murekure, muba muritangire hariya, bumuretse, mureke gato, mumufate. Ese protocole we shide wa labaigidai Nabera mu mahema shide winemo ibihe. Tugeze mu isaha y'ibitangaza by'Imana. Nanjye nzibe mu mahema Sibo ewayi ibihe bida. Liwani ezawa. Haleluya. Hasigaye babiri. Ingoma. Yewe, icyo mvuze hano ku ruhimbi kiba ari ukuri. Muri babiri hano ndakubita, ndabakuzamo abazimu. Haleluya. Tiwa edeha timo god. Nanjye nzibe. Katumubaze uyu murozi icyo ashaka. Shidibigitewa eleha towa, urashaka iki wa murozi we? Ushaka iki? Fa ushaka iki muri we? Ushaka iki? Ushaka iki? Rimwe, kabiri, gatatu, fire mu izina rya Yesu. Ushaka iki? Tubwire vuba, uyu musatsi wawujyanye ngo bigende bite? Eh eh. Wumbaza iki? Eh. Wumbaza iki? Ndakubaza iki? Ndakubaza ngo umusatsi we wawujyanye ngo bigende bite? Ese ko wabibonye, uri kumbaza iki? Eh. Ko byose uba ubizi, wumbaza iki wavuze? Eh? Ndakubaza ahubwo icyo umuziza, byose urabitubwira. Naramuhagurutse kuri iriya ntebe yicaye ahubwo. Eh. Narayimuhagurutseho ngo asubire. Wari wamusinjirije, umusinziza mu biki? Nzamusubiza hariya hantu yavuye, mu basilamu. Uzamusubiza ngo mubaki? Mu basilamu. Kubera iki se? Sasa afite umuhungu uri kumutera, tujye urimo kumubwira ngo babane. W'umuki? Umusilamu. Umutego. Ariko karamubwiye ngo kaza, ngo uwo muhungu yabwiye uwo muhungu ngo azaze ngo kureba aho ngo yarokokeye. Ngo umuhungu aramubwira ngo azaza ngo aharebe, aramubwira ati ariko Wowe umuroga witwa nde? Uherereye he? Witwa nde? Kuransi mura. Fire, witwa nde? Fa witwa nde? Fa witwa nde? Witwa nde? Uherereye he? Witwa nde? Witwa nde? Fa witwa nde? Witwa nde? Witwa nde? Uherereye he? Witwa nde? Dore umusatsi, uyu musatsi arawudusubiza aka kanya, aka kanya arawudusubiza. Haleluya, haleluya. Uzi ukuntu yishimagura mu mutwe we, ni ibisebe gusa. Eh? Arishimagura ibintu byose akabipfuragura. Eh. Umva, nta musatsi agomba gutunga. Waramusengeye agarura umusatsi, ariko nanone musubiza kumva arishimagura, akazabwira bagenzi be ngo bamurebe ko nta bisebe birimo. Ngarishimagura. Akabwira bagenzi be ngo bamurebe nimba nta bisebe birimo, akamubwira nta kintu bari kubona. Uyu musatsi wawutwaye iburasirazuba ryari? Wawutwaye ryari? Wawutwaye ryari? Wawutwaye ryari? Igihe ni narawubitse we. Umaze igihe. Urekure vuba, urekure buno buzima. Tuvuge ngo ntabwo azasa ngo iki? Oya. Zasara. Ngo? Oya. Oya se ni ikihe Kinyarwanda? Nta azasara uyu mukobwa. Urumva, uyu mukobwa azasara, ntazigera yishaka nawe ahagurutse urushako rwe n'abavandimwe be bose. Urumva, nyina arasinda, akaza akabatuka, akagira agahinda, agasinda. Nyina arasinda. Ariko Mana, kubera Niwo iki? muteza gusinda se? Sinamutongere mu kigage. Yamutongeye ngo mujye iki? Ikigage sari igihe yigeze kubata bakamara Mwakundaga hafi ikigage ukwezi namwe kose bamwe. bibana. Toka satani. Nyina atarapfire pe. Mujye munywa soda. Yego. Twese soka fa, twese hano fire fa, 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 hano fa, hano fa, hano fa, urasoka fire, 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 fire mu izina rya Kirisito Yesu w'i Nazareti. Ibi bicaniro biramenaguritse, ibi bitambo bamutambyemo birahiye, izi mbaraga ntabwo zizamusarisha. Ndekuye umuriro w'Imana, ndekuye umuriro w'Imana, ntwitse ababazimu, ntwitse ababarozi, tambo by'ikuzimu birasha, tambo by'abarozi birasha mu izina rya Yesu Kirisito. Rebosikatiba eto santoriba zokita bini maifo retokide baifo tole santolema shatokide binifa retokide maifo eto shantokiba ribosta. Vuza induru urekure, pepera, zamura ibiganza, pepera, zamura ibiganza, urasohoka. Fire twese, fire twese, fire twese, fire twese, fire twese, fire twese, fire kura, fire kura, fire kura, fire kura, fire kura, rekura, fire, uramuvamo fire. Pepera, agenda. 1 2 3 4, bye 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 bye, fire in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ingo. Komera Yesu amashyi menshi.